tuzamure ikibazo cy'Imana. Nanezerewe kuva kare baramya bahimbaza, nanezerewe muri make, nanezerewe gusa nari ntashe ndasibye ariko nari ntahanye n'umunezero kubera ko Imana iduhaye n'aka kanya nako twizamura icyubahiro. Gucuranga kwageza gutuma Sawuli yoroherwa. Gucuranga kwabasiga hunga kwageza gutuma indwara ifashe Sawuli hunga kama muzima. Tuzamure cyane cyane. Haleluya. Muri kirisima hari Imana yokora ku buzima bwawe. Bwana sifiwe. Hari abantu bafunzwe hirya no hino wobusi. Hari abantu bari mu bibazo bitandukanye wobusi. Hari abantu babuze ibyo bakeneye. Hari umuntu twavuganye mu minsi ishize ari ahantu arambwira ngo afite ikibazo cy'ibyangombwa aho ari, kubona ibyangombwa aho ari. Wowe ni mu bifite Imana ihabwa icyubahiro, ariko hari undi muntu ufite ikibazo nk'icyo cyangwa ibindi bibazo bitandukanye muri iki gisimba. Twese Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Imana ishobora kugira gute gukora ibintu cyane icyo tugira gute dusaba. Bwana sifiwe. Urasubiza ngo numvise hari imbaraga z'Imana kandi hari ikintu Imana ikemura uko hari icyo Imana ikemura. Turanga da Murakoze. Hari abafite abana ndavuga ko baba bakibacumira abo nabo ibyo bitafite ushimira Imana iziganze. Hari byinshi twasengeye bigenda neza n'icyo nacyo tukishimira cyane. ushoboye haguruke udahaguruka